Kubunzaje mu kagozi hejuru yawe. Ukomeze ushaka gusenga ibintu bifashe nabi. Nabifashe nabi gute. Jyewe namwigiriye gusa na kindi gitabo. Ziba! Nta jambo ufite mu rurugo. Hambara, genda unzanire utuyo n'itamirire. Wawe, sanga kigiye kugenda kikarura amasahani menshi. Ntahurira njenyine. Ariko nubwo amafaranga yanjye. Ariko n'urushako ni iki koko? Si wowe ko nakubwiye ngo usutarare ku ibaraza wabirigise mu y'inzu gute. Ntabwo ari wambaye muzi muzu banye bame ibiryo niki. Ntabwo nakubajije ukamenya ngo ibiryo birahari. Ibike? Ibiryo. Ibiryo se hano hari ibyo wari wahashe. Ariko ufite umurumba muzika. Ubu ni wari ry'umuciro amasanga icumi wemera. Uzanye ubusabuza. Si nk'ibyo zose. Wowe witonze gusubira mu nkono. Amanza ngereyo ndebo aho bishyize bigarutse. Kuko. Erega natwe ntabwo turi. Nimba amaherezo ushaka ngo ndiyahure. Ntabwo turarya. Ngo? Natwe ntabwo turarya. Muje kurya kwa nyoko. Guhera ubwo munsi. Bumwe, bibiri. Ntabwo urashaka gukegerana kugubara biragoye. Sha. Samuze wampaye hano. Ba? Wampaye. Wanamize. Waje guhekenya amasara bwanyu. Tabwo n'ubwo ko Mama hero bije se. Mari kuryo umu amafaranga yanjye. Hano hirya mujaba. Mari kuryo umu amafaranga yanjye. Wa? Mari kuryo umu amafaranga yanjye. Ubwo mbe mare watashe. Mari kuryo umu amafaranga yanjye. Kahinda we. Niwe tudira mubi. Iri tamo ni iki? Urabona sari iki? Umbwire ngo ni inyama. Oya noneho ni ibishyimbo. Sinakwiyende kujura kati ubu busabusa. Ubukasi ntonga igaragara wabi. Iryo ni ryo shimwe ndatetse urukurya. Ubwo ni ukugira undijisha ngo mu biro bibiri hajya kuvamo ubunyamanyama bwinshi. Itonde. Wakama ese nk'akiri. Bantu wahite bitoki. Umva mumbwire ngira amafaranga nibwo yamanye gutera amafaranga muri bihi. Abo amafaranga ngo ari kukujijisha. Arabizi nta mukuru ni uko. Harya soro ngo yakubwiye ngo mfite muri murangi. Ibyo nawe ushaka kubimenya ni ubusutwa bwa. So twa ibi byose uri kwigira gutyo nanjye turaza kwisubira. Mva muzi. Sora ngo amafaranga yawe naha. Mva nkubwire. Ndukunyu. Ni amafaranga yawe. Kirimo kugenda ndakugenda ku kagari. Ngo ndakugenda ku kagari. Ajya kuza ndari. Nta buzanyishure se? Bimenye. Nta buzanyishure bimenye. Uratuna. Ejo uzagira ngasa mu nene n'ubu tusange n'amafaranga ngo tuzambara. Sinjye ubikubwiye. Uzagira ngasa mu nene n'amafaranga ngo ufite uzambere. Wowe ati kuye si mu bwakagagwa. Ako so ko kumujya gusubira mu njumbura sha. Nare nguru kunyishuza. Ya gusubira mu njumbura. Kuko nyarume iri joro ndaguhanyoko. Mana? Kita hinda. Udin na siro. Tani anje turango ni musaza ubwira bariranyije dabira hira seseka. Ko nuko nuya huru uki mwaje murakomanga ni kinyabupfura. Ngeze ngo ni nundi ubuje kununwa nundwa gute ariko na andahano nkubaze koko ubuye umushiki wawe simwamumpa sinakoye si cyose cyaro ni iki nimumva ese namase kugana ibibazo umbwirire sko ko ngiye kumumwoherereza koko bura
ntabwo ngiye kuzaturikira hano umutima. Urukumva? Muze niwe kibazo. Nese ubundi gute ngiye uzajya ubukimbara buryo ugatubwira ibi? Oya, nyine ndi kukubaza. Ndakumva. Kawa ruhari. Si wowe waje umufasha mu kwanka guha niba hasha. Wampfumbatije angahe? Wampfumbatije angahe? Ibyo si ngombwa kubisubira mu hano. Ibyo bivuga kujyana byo tubyibuka. Nyine gari 500 kugaya gafite agaciro. Wari we yakumarira iki? Ubu ngubu yakumarira iki? Oya, irembo nafashe byari nturukure. Cha byari irembo dukure. Basi muzagire kukumbwira ibazo. Sinabaje ko inkwano yifuza nkamubwira nti si hoherereza inka cyangwa ihene. Akambwira ati oya, chaka bihogo bihotera amahembe mu ibasha. Sinazitanze. Urazitanze. Rero ndarambiwe. Sahe yubundo umuntu wo gusubira mu njumbure koko. Ndibwira kugiraga mushiki wanyu gushakana n'abasaza. Ubona gushobora gutuza aho tukavugana n'aho. Acha bwana we, ntuzamenyere nawe. Nisi we namasa. Ubura kunde ukabona ncaje. Izuba rigeze hano hagati saa 6 tukavugana. Ubuse ndamutse ncaje nkahinduka nk'abasaza. Waje uraza hano ugatigandike. Ega muze, ikibazo bora ya naje gusanga atari nawe. Ahubwo ikibazo nuko utibwe inchingano. Ko mushiki wawe bamunikurire mu maso nanje ngo nazanye za bagore ngo nimba ntiri mukiye hirya guhiga icaye. Kira naze umuryango cyangwa bari kumupakira. Koko gahinda we. Icyo kibazo nago uri kumva nukiri. Gerageza muri ya masaha ubikore neza. Nawe ibintu byo kuzuga turyama nk'abasaza unaniwe ibyo nta mugore n'umwe wakwihanga bashinjye mushiki wanjye. Bikore neza se bikore neza gute? Nyine bitinde mureke kuza uhanyura wigende. Nese uri gufotora wowe uri gafotoza. Ubwo haje abantu ushatse kimwe. Wakoze kwitwara neza nk'umusaza umaze muri ibyo bintu nyine minsi runaka bikagaragaza ko arimo akantu. Hafe! Ari umugore ushaka kubaka. Nyine nje ndashaje. Nta yindi positeri nashobora usibye rubavu. Yagakwiye nyine kunyubaha uko ngukomeze. Ntavuga ngo agiye kunshare ko mwana kwe. Cyo hambara. Nge umva rero. Hoge umumpanire umunkuru gutibire. Umubwire uti nutitwara neza. Nakwambiye. Sinajya imbere mushiki wanjye mubwira ngo yihangare uko kumbi. Wahaje ugiye kumubwira ngo mpibiryo ndashonje. Njyewe? Njye ntabwo ngenzwa n'ibyo uzabaza. Sibyo naje hano mbona umwotsi ibirungo biri kunkuta byaro yuko no kurya ubwo nuko mwamunyakiri mbwira ni gende ngo mbwira ni gende genda oho hamba buretse buriya ikintu kibi cy'ambere kiba mu buzima no kuvugana n'umuntu mukuru mukarangiza kuvugana muvuganye nawe rega ntago mu muryango dukwanga ahubwo twanga uko witwa tugire tuvuganire ku meza ngo tugire tuvuganire ku meza twice nk'abantu b'abagabo hoje tuje kugiwanga hoje gende ariko rero nyine kino ndi kugusobanurira nuko utari kubyumva neza nge ndi kugumva guteza amatumura mu mushiki wawe ntange yiyambitswe ubusa asigaye ntagitinya no kwambara ishumi do igice cyo hejuru cyose ku karubanda imbere y'abagabo imbere y'abasore wewe umuntu w'umugabo urumva ikibazo kiri hehe urumva ikibazo kiri hehe umuntu w'umugabo none nubwo usuzugurwa narabyemeye umugabo kugitike ni ushyira ugorwe ku murongo umugore arimo arasuka kiyambura uri kumureba urumva utekereza rero ya nabona aba bagabo barashe ntari yo ukabona doresha kwikaraga imbere yabo oya nzaturi ku mutima nibyo rero ndi kukubwirezwa nimutamuhana tugenda tubivuganire ku meza rega buri ikintu cya mbere ni amagambo nyine arimo ibiganiro biganisha ku ntego yatuma nyine ibintu birangira neza sibyo muze rega nawe uvuga nabi musobanubwira gutya agahinduka mwegera ubwira umugore ati sheri wanjye warura karushi yarura kandi ushyiraho ifiriti ashyiraho salade tugende twese twarura weho nta kintu cyakuva musibye iby'ibiryo cyojya kurebera upfe gutigamba hoge ndashe cyaho koko ariko gahinda we bakune kunira mu maso Tako, samu. Tako, njebu turikira. Njeje wendi yonje ndaza na chururu. Koko, koko, Wahageze kare none. Nageze muze. Amakuru ke. Kuri meza muze. Biraca muze. Nta kibazo. Nene nagutegereje nyine uko twe twanye gahunda. Nyine cyatumye nyine twicana gahunda ndi gushaka kubicera ibo gatoya kubiki amafaranga aka kanya se cyane kuko nyine hari gahunda ariko yemeye kumenza nawe umeze nk'isiha
ndabyumva pe ariko ngira ndagusanga basi nanyu bivuga ubundi ngo haye ibihumbi bitatu bakakanyuragarira uburagari gasuraga amazi bitatu ko kumusore nkanje kuko ibintu byose byabikemura babarira unyumve makanya ariko none uzifata nkabajegi ngo ngandeba none utanye nawe gusokoza imitsatsi nk'izabagore urabona amaze gukura ubwo ubwo mutsatsi ubonye kiyandi muwatereka hege karaje papa najye mu nzira nsa nabi urumva naza kureba umugore cakwereka nyine umukozi kandi yego ndi uzaza nyine ku buryo uzamenye ubu nawe ushaka abagore ungana gutse basi banga unyumve gatoya nyine yeme wakwitonda wa mwana ndakwinyiza papa mbarira unyumve sibyo nkumbe biki urabona ufite gahunda ushakuma ku mafaranga make ya hagabona pite nkaza gusobanura nyine ndakwingeze pe amafaranga ushakanye nakakanya ejo nguhaye agandi naga nagira ndabyemera ejo bundi wahana amafaranga ariko na urebye ubusimbi bitatu byamara iki kumwe na mise ndi gushaka amafaranga rero nyine mise hari no mwana ndi gutereta nyine umuke umwana w'umukobwa umukazana ko mama rero yeme wacubutse mu rw'abakobwa ungana gute sinakuze koko maze ku musore rero ugiye gupfa nabi wakintu we ntagara gupfa nabi papa mbona wakwitonda ugakura wa mwana we ndakwingiza ubwo nubundi agurukunsaba nago kuja kubareshe oya ntagara kumunesha ehe yo kumukuzanira ukamureba babarira ufite imyaka ingahe mwana we ko maze gukura koko uyo wige nabukiye ibyo bakobwe n'ibyo bagore ntiwabanye urwanje na nyoko wa mwana we ntagushaka ko basi nzakuzanira umukazana ntabwo umushaka nyine simbyanze nawe ukwiye gushinga umugero nawe ukibaruka abana ukibona ifoto nk'uko wavutse ariko mwana wanjye ukazabikorera igihe papa ndabyumva pe ariko nanjye nyumva basi no siko wigize imbura mukoro mubuzanye uwo mwana w'abandi ko ari uko kumurindagiza ntubugire n'ibyo umuhahiramo ubu muzanye amumaze iki niza mitsatsi no supa papa urabona koko ndi umusore udafite amaboko uburyo nakora ndikubona n'ibitsike wabihengetse nk'abako oya nikomeze papa nawe bitangira gukabya rwose no si washatse umurimo niyo mpamvu nangaga ku nsangano mu rugo uri imbere y'uriya mugore mfite heee arakuziraga mba ndikwanga kuhagera kuko cyana kuroga wapfa gifite ipfunwa ngo kongo ufite ngo uri umwana mwiza ngo cyarabuze urubyaro mu rugo nyine nkanjye nk'umwana mwiza wawe nanjye mfasha nk'uko abizi ko ndi umwana mwiza kandi wawe mfasha nyine ndi kukubwira nese igihe ntagufashaga ni ryari ariko runawe igiye gukora ntaguzaho rukundekaho ibiganza uje ku kiyedi nimba cananze ntwabura nabo uvidurira imisarane mbese nawe ugashakisha ifaranga uyu munsi ni ubwa nyuma ndakwinyiza ni ubwa nyuma mbabona ko ayo mafaranga ndabishaka ikintu cyo gukora ndakwinyiza papa yeme si nkwimye amafaranga ariko ibyo by'abakobwa wacubutsemo nsha nakwambike ejo n'umutera inda si kandi uzabigenza gute ntago namutera inda nawe urabyumva utari abana ntago namutera inda ntago byashoboka ubwe singahondi umuhana avayo ntiwamuhana jayo ibyo ndabyumva rwose papa ndabyumva pe ariko nyine basi nawe ifashe dore ntuncike muze sibyo ntugende utambaye ko amafaranga ndayakeneye cyoge si ngo washakaga gangana gute none niyo wamaye ibihumbi wenda nka 20 ko mama angashe ugiye kugura iki ipikipi tegura cyakuru nyine n'umwana cyase umugore wanjye nakwiyamya aba bakobwa ungana gucyo urukumba manza witonde nugera n'igihe nzakurangira ntukwiye kwirangira wa kintu ni bya kera rwose umwana nikundiye mbazaze mukwereke gera bwe ubwo ni babandi bari kugenda bakitotobeka izo za kashumba tureboshe bene inzo bidahanda babagera imbere mukumba murayagiranye ukagira ngo ni umukobwa muzima ni bakaryasi ni umwana mwiza reka nzamukoze ndi umurebe sibyo ndamukuzanira ejo bundi ndagira muteguze mbwiye ni papa yifuje kuzakubona deni noneho ngiye mukuzanira ndi umurebe uri kuntu ufite n'umwana mwiza w'umukobwa ndarinda nahangana nawe cyo hambara uzakora ibyo ushaka uza hajye kizajya ukibuka inama nakugiraga ndeswa ndabyumva cyo gende ubwo none hejo rero nyine ejo nibwo ndajana utunyanya ku isoko ubwo ejo nzagusange hembuye ku manga ntabwo nshaka ngo uzangereho haramu ntakibazo twanahurira hano uramugore ni mu ntakibazo nawe ngiye kuzasama gutegereza reka tuzahure kuri rompuwe kuri ya poto hafi ya yadodani ntakibazo sangaye sasa sangaye ngiye usange nahageze nta nitege misa ya kane isohotse genda bampabaye pe yee kandi urakoze papa ntuzambeshye yego
ntuzambeshe rwose. Ariko ibyo makumyabiri ntugire ngo rwose nagaguka. Sawa urakoze ntaribi. Nyonga nago wanyise zina susu. Cyo kizana kora kuzi ko nyangara niyo mpamvu gukinye. Nitaduje. Ndabyo atuzanye utangiye kuwica. Itekerezaho neza. Kibone cyumukanda. Ngaho ngo watangiye kubona ura musaza ngo sibo muri aha majoro ngo rikumubwira ibyo ushaka ngo watangiye kwinjira mu buraya. Ibyo urumva ari ibicyo. Eh? Ubora kubeshye nawe rewe usubyeme. Ubwo surumva ibyo bintu byose nabikora. Ndakuyoyose. Ndakuyoyose. Ura musaza nubwo adashobotse. Ariko uburyo n'umusaza arasera kagwa ku ijambo. Wabikoze gute? Yose wowe ntabwo uzi none ikibazo mfitanga. Ikihe kibazo? Niba musaza ni impamvu atangiye guhimba zo kugira ngo andwanye. Ukaba utangiye kwiriza urumva nta kuri kwima ubwawe. Na kimwe n'izina ry'Imana nakoze kiriya gisaza none ntabwo uzi ibyabyo. Uzi ko asigaye azana abagore muri iyi nzu. Wibeshya. Ni izina ry'Imana mfite ikigiye bro. Hanyuma wabagabo uzana. Bahese. Ubusaba uri umugabo ko n'ubu tubonanye yampita. Ubu gahunda yatuzanye ko kakanyura yibagiwe ugiye mu bagabo banyu. Banze ufate imitungo tuyigabane ibyo bindi bizazanye uzabikora wisanzwe. Nyine bro ikibazo ngiye mfite ni nyuma yo kuwakunda ntoteza ukuntu yirirwa nyine ambwira nabi. Ikibazo yatangiye kuzana umukobwa afite umugore ushaka kuzanamo hano mu nzu none ari gushakisha ikintu cyatuma nyirukana. Ariko turetse guhimba ibinyoma. Oya buretse turetse guhimba ibinyoma. Uriya musaza yakora ikintu kibi yarangiza gukora ikintu kibi nawe akagikora kugira ngo umwishyure. None se ndi umugore wa kangahe? Gahunda yakuzanye bari urebaho cyane kuruta ibyo uvuga ngo uri umugore wa kangahe? Nese utangiye kugira urukundo nawe? Ariko Eric ntabwo umukunda nta nubwo umupango nawe. Hanyuma se ko atangiye kutubona urumva umupango uzaba gikunze? Nyine nawe ni umunyabwenge nase uragira ngo mbigenze kuko nzi njye nagiye mu bagabo kwe. Yabaye umupfayongo ngo byarangiye. Ahubwo njye dupange neza umbwire icyo gukora. Nyine cyane itabaza ryawe umenye ko gahunda ari iyi ngiyi. Umupango wageze amasaha yagiye. Karagaza muri ndarama buri musaza agende birangiye. Niba bikunaniye. Ngiye bimirukuru. Mbwira mbyikorere. Ngira mbyiko na musogota icyuma ngata nambuka kisoro y'Uganda nkaba niryamyeyo. Ibindi bikazabizo. Oya oya yusoya nawe. Ese gikomeye muri ibyo niki? Ntabwo nkeneye ko bagufunga nawe. Umenye ko muri iki gihugu cyacu nta muntu uri hejuru y'amategeko. Icyaha cyose wakora bagukurikirana hariya sugira ngo niko. Nere se gutangiye kwica umugambi nyine nawe twapfa. Ntabwo nawishe ariko wakumvishe kandi imitwe yiwe. Nikora gahunda sinziriza umuntu. Arimo arara kanura gucunga kugira ngo wamucunge. Watangiye kuzana ibyo urukundo muri rya mugasinzi. Uzo twageze kuki? Twageze kukira ubu mfite iki? Nusku bizi wacu hari umuntu wigeze wicuma. Nge rero nabigerageza kandi nabishobora. Ese ngiye kugutanya umva ko ngiye uri muri ubu buzima nanjye mpangayitse. Ni wowe umufite mu biganza byawe. Nyine mfasha. Kora feyi ibintu byikore. Kuko nzakoresha imbaraga. Nzamuniga zirukankana n'irondo. Nshobora kumwitera akagera n'abanyerondo. Urumva nawe nongera icyaha. Nyine ikibazo uyu musaza afite ubwenge. Nge namaze gukoresha za mpapuro zose z'iyi nzu ibiki byo ibyangombwa byose naranabihishe ndabifite ariko nabuze n'igihe na kimwe rwasinzira ngo basi runansinyire. Nyine muteresha igikumwe mu kubigisonde. Nabyo nabuze nyine ukuntu muteresha igiku byose n'injomba mbifite nkashakisha ndanyeganyega kikaba kirakangu. Ubuse bagiye ukuntu twari umugabo? Ntabwo umugabo nyine agomba kubanza akananirwa munanize musogongeze umutsirite. So wewe ko ari igisaza gihora kinaniwe. Nyine ugukora naniwe gufatira ako kanya gatoya ufite. Ubikore niyo bikora umubwire nyabyo bitekerezo neza afata umwanzu turi bakuru dutangiye gusaza hari inzu ngira hano muri Kigali hariyo nshuti nsi nyine si tugomba gufata iyi ngi nyine fata iyi ya mbere bari gutangiza urwo rugamba nyine nse kirava mu nzira bitekerezaho neza bibi byo kuza kundegera ngo ngingenza nyine bisumva ikibazo ahantu kiri uwo atangiye kukubwira ko namunaniye uri kubyumva banza wumve ko ari imitwe ejo bundi yazanye umukobwa ahangaha bajya mu cyumba aranyirukana sininjira mu cyumba aramuhisha mpaka arasohoka ndabimenya ko ari umukobwa bari bari kumwe ufite amafoto? Amafoto se yi uri kubeshya ariko warayafite imivumo n'ubu urabihakana se? Ni akazi kawe ukomeza kukubeshya wowe nyine kubwira niba ubihakana nge ntabwo njya apfa kumva amagambo. Ok niba udashaka kunshyigikira rero nanjye ahangaha ndahava nigendere. Ni gute se wumva ko uramagiye ntagushyigikiye? Nanjye ngo ngengire ngo nta kibazo cyawe gusa ikibazo uri gutinda kwanduza.